kandi imbere y'indirimbo ndi umubyeyi w'abana batanu nabwiye ko nitwa Musabye Imana Godanse mfitemo n'impanga haleluya nanjye nejejwe n'Imana kuba muri aya materaniro haleluya amen nahoze ndi uw'i Beteli ariko Imana yashimye ko mba nimutse haleluya narimutse njya gutura mu Nzove niho nsengera mu Nzove paruwasi yacu n'igihogwe itorero rya Nzove paruwasi y'igihogwe ndi umudiyakoni kazi waho ndi n'umuyobozi w'amasengesho natwe tuba dusenga kuwa gatanu Imana ishimwe nanjye ndabatumiye muzazi haleluya uzabura senga oh senga senga ntacyo uzabura senga mukobwa senga senga ntacyo uzabura senga sengana oh senga senga ntacyo uzabura senga haleluya gusenga ni byiza uzabura senga oh senga ntacyo uzabura amen imana ikiturwanirire twasenze gusenga k'umukiranutsi kugira ngo umumaro mwinshi asenga n'umwete Imana ikiturwanirira iyo twasenze ikitubera amaso imigambi ya satani ikabuzwamo Imana ikiturwanirira iyo twasenze ikitubera amaso imigambi ya satani ikabuzwamo kujya asenga umwami Dariyo ntiyatembera arababwira ngo genza ajya asenga imana yo mu ijuru sinasenga umuntu bari barashyize itegeko mu minsi 30 bajya basenga umwami Dariyo umuntu atazajya umusenga bajya bamujugunya urwobo rw'intare bafata Danyeli bajya kumujugunya urwobo rw'intare Danyeli agezemo asanga marayika yamutanzemo yafunze iminwa y'intare arinjamira arasinzira umwami Dariyo arara adasinziriye kubera ukuntu yakundaga Danyeli umuseso ari bamureza ku rwobo rw'intare arahamagara ati Danyeli mugabo ukundwa Imana usenga yabashije kugukiza amenyo y'intare Danyeli asubiza umwami imibiri duce aramubwira uko nta cyaha nari mfite imbere yawe imbere y'Imana yabashije kugukiza amenyo y'intare umwami aratangara ahita ashyiraho itegeko ngo abantu bose bajye bubaha Imana ya Danyeli hari inzu bajya batujugunyamo tukazivamo tukiri bazima ari inzu wazubura ufite tujugumamo tukazivamo tukiri bazima ari inzu wazo kudutsinda tujugumamo tukazivamo tukiri bazima ari inzu wazo amahembe tujugumamo tukazivamo tukiri bazima ushimye ko ndi muzima abarozi baradose biranga imana ishimwe imana ishimwe nagiye ibana nanjye kugezana n'uyu munsi kubera gusenga aho ngeze ni ukubera gusenga imana ishimwe nzatura kanashake na bindi nibwo ikibaya cyitwa tuhura nibuka kinezereza n'igishushanyo cy'izabu ngo bacyubararire Meshake na Abednego baramubwira ngo twe ntitwakubararira icyo gishushanyo kizaba cyawe Nebukadinezari arababaza ngo Imana iyubashe kubakiza ririya tandura nihe baramubwira ngo Imana yakiradukiza uretse ko nawe itadukiza ntitwabasha kubararira icyo gishushanyo cyawe Nebukadinezari atanga itegeko ngo babajugunye mu itanura ry'umuriro bagezemo basanga Yesu yabatanzemo
abakuraho imigozi batembera mu muriro batembera mu muriro Nebukadinezari ababonye abona mu wa kane aravuga ngo ndabona uwa kane asa n'umwana w'intama w'imana atanga itegeko babakuramo babihumurije basanga nta nakotsi kabanukaho imyenda yabo itahiye n'umusatsi utababutse Nebukadinezari arumirwa ahita atanga itegeko ngo abantu bose bajye basenga imana ya Saduraka na Meshake na Abedenego umuntu utaza kuyisenga ajya atemagurwa kandi ngo n'urugo rwe rujye ruhinduka icyavu bazajya batugarukira ariko twebwe ntituzabagarukira bazajya batugarukira ariko twebwe ntituzabagarukira Imana igiturwanirira iyo twasenze igitubera amaso imigambi ya Satani ikabuza Imana Imana igiturwanirira iyo twasenze igitubera amaso imigambi ya Satani ikabuza Imana igiturwanirira Imana igiturwanirira iyo twasenze igitubera amaso imigambi ya Satani ikabuza Imana igiturwanirira iyo twasenze igitubera amaso imigambi ya Satani ikabuza Oh haleluya abantu Imana yarwaniriye haleluya abantu babeshejweho no gusenga haleluya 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 iyo nasenga mba narapfuye haleluya Imana ishimwe ko yanyigishije gusenga amen